kandira pasta kwavuze ngo Yesu atanga urubyaro ubuko bankuye mu matrice inda yange yavuye mu matrice kwako nari ngeze kure cyane nyuma bakura mu matrice kandi umugabo twashakanye ntabwo arizi ubona shatse mbere niwe barubizi ubona shatse ubwa kabiri ntabwo yarabizi wa mbere twara divorce turatandukana ariko umugabo wange wa kabiri ntabwo azi ko bankuye mu matrice yewe twagiye mu bapfumu byaranze twaragerageje biranga nashatse urubyaro mu bapfumu byaranze none pastor kwavuze ngo Yesu ashobora byose Yesu yashobora byose gutaka shuti bene data mwitegereza iyi kamera kwizera Yesu TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo izina rifite ubutware ubushobozi ndanezerewe rero kugera muri studio za kwizera Yesu TV muri kumwe na Reverend Pastor Niyonzima Claude guturuka mu itorero Miracle Center itorero Miracle Center tukaba dukora umurimo w'Imana mu karere k'Ubugesera tukaba tubarizwa ku icumbi mu karere ka Gasabo umujyi wa Kigali Kimironko niho tubarizwa rero turabashimiye mwese abatwitegereza abari bakuri iyi kamera aho waba uri hose abari mu Rwanda mu Burundi East Africa mu Burayi Canada Amerika Australia imigabane yose itandukanye tubifurije umugisha w'Imana munyemere rero twe dushimire umubyeyi wacu nyakubahwa Dr Bishop Kanyabigega Silas Imana yahaye iyerekwa rikomeye cyane ryo gushyiraho umuyoboro kugira ngo isi yose ibashe gufashwa mu buryo bwivuga butumwa kubera yuko Bibiliya Pawulo yaravuze ngo abantu nibatavuga n'amabuye azavuga rero dukwiye gukora umurimo wadutumye hakiri ku manywa butarira unyemere rero tugendane mu ijambo ry'Imana nk'uko Imana yaduhamagariye gukora umurimo wayo ndagira ngo rero nshimire kandi abanyamakuru bakwizera Yesu TV hano mu gihugu cy'u Rwanda bahagarariye kwizera Yesu TV mu Rwanda Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo nubwo bari bazi kutazagerayo ari kugiye kugerayo babishaka batabishaka bari bazi kutazagera ku ntego yawe ari kuzagerayo babishaka batabishaka turasoma ibyakozwe n'umwa ibice 27 duhere ku murongo waho wa 42 haravuga ngo Pawulo baramufata nabo bari bari kumwe babashyira mu bwato bari bagiye kubafunga babambutsa inyanja inyanja ni ikintu gikomeye cyane nubona nuruta inyanja uzamenye ko waraye mu bigeragezo uzamenye ko waraye mu bibazo ariko Pawulo bibiri avuga ngo nuko Pawulo bari muri ubwo bwato umutware w'abasirikare abaza Pawulo aramubaza ngo mbese wabuzi koga Pawulo ntabwo yarazi ikigenerwa icyo ari cyo ariko umutware w'abasirikare yagombaga kumukiza iyo nyanja nayo nkubwire ngo nubwo ufite abagambanyi benshi ufite abanzi benshi ufite abakurwanya benshi muri Afrika barahari i Burayi barahari urugo rwemera kurwanya umugabo yakurwanya umugore yakurwanya baturanyi bakurwanya mu kazi bakurwanya ariko uko biri kose hari akanzu Imana igomba gucira umuntu wayo kugira ngo ubashe kwambuka ugere Merita nkuzana ijambo rivuga ngo rero uko byasa kose uzagera Merita biravuga ngo nuko Pawulo bakiri muri ubwo bwato mutware w'abasirikare aramaze ngo uzi koga arangije aravuga ngo abazi koga mushobora koga kuko tubona ubwato bumaze kurengerwa kandi bwamaze gucika nayo ngira ngo hari ikigeragezo urimo Imana igiye guca ikigeragezo mu izina rya Yesu kigiye gupasuka hanyuma Imana iguciyemo akanzu hanyuma ubashe kugira iyo ujya biravuga ngo nuko Pawulo muri ako kanya ava mu bwato yikubita mu nyanja aroga agera ku nkombe z'i Merita haleluya nayo ngira ngo aho waburi hose Imana arakanzu ishyize ku buzima bwawe Pawulo aroga na bagenzi be baroga abasirikare basigara babazanye bati ariko se bigenze bite ba bandi bose bagera Merita nubwo bakurwanya uzagera Merita tangariza mugenzi wawe umubwire ngo tuzagera Merita Bibiliya inasema kwa Kiswahili Bibiliya inasema
kila adui wako aliyegombanisha maisha yako hata faulu, utafika merita. Waligombanisha ndoa yako, utafika merita. Barwanyizurusha kurwawe, uzajya merita. Waligombanisha kazi yako, utafika merita. Barwanyiza kazi kawe, uzajya merita. Merita ni igiki? Merita bisobanura kugera ku nkombe z'ibisubizo. Ndagira ngo ugere ku gisubizo bw'izina rya Yesu. Wowe unyitegereza, uzajya merita. Merita y'urushako, merita amafaranga, merita yo gucuruza, merita yo kubaka inzu, uzagera merita, utafika merita. Haleluya. Paulo akigera merita n'abagenzi be, biravuga ngo nuko bageze merita, abaho babagirira neza idahoraho, babagirira ineza idahoraho. Hari igihe umuntu aguha igihumbi ariko ejo ntakongera igihumbi, umuntu yaguha bitatu ejo ntaguhe bitatu, iyo ni ineza idahoraho. Umuntu yaguha icumbi ry'uyu munsi ejo ntazagucumbikire. Aragubwira ngo ariko icyo cyumba warayemo ejo dufite abashyitsi, kandi ni abashyitsi benshi bazaza, mwaba sinzi niba mwashaka ahandi mwajya kuba, kugira ngo tuzabone aho turaza abashyitsi. Nayo nkubwire ngo icyo ni ikigeragezo ubu unyuramo, ariko Imana irashaka kukugeza merita. Merita rero ni ahantu ugera, merita ni inkombe z'ibisubizo. Wari uri mu kigeragezo cyitwa inyanja, ariko Imana ikugejeje merita. Pawulo Bibiliya ivuga ngo nuko Pawulo babagirira neza idahoraho. Abantu bashobora kugukorera ibintu, ariko ibyo bintu bagukoreye bikaba atari bizahoraho. Ndagira ngo Imana iguha ibintu bihoraho, Imana iguha umuntu w'akamaro. Hari abantu b'imbura mu maro, ariko Imana ikuzana umuntu w'umumaro mu izina rya Yesu. Wahuye n'umugabo w'imbura mu maro, wahuye n'umugore w'imbura mu maro, wahuye n'abaturage b'imbura mu maro, wageze mu kazi k'imbura mu maro, Imana ikuzanira akazi k'umumaro. Hehe, uyu munsi hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Bibiliya ivuga ngo nuko Pawulo bakigera merita ngo abaho babagirira neza. Hari mu mbeho nyinshi, nawe ubaye mu mbeho y'ibibazo, ubaye mu mbeho yo kuburara, ubaye mu mbeho yo kubura akazi, ubaye mu mbeho igerageza ibibazo, ibintu byinshi byarakugerageje. Ariko ndagira ngo mbwire ngo hari neza y'Imana hejuru y'imbaraga ziri kurwanya. Hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga z'imbunda, hari imbaraga z'isuka ihinga, hari imbaraga zihinga, hari imbaraga z'abagabo n'abagore, hari imbaraga z'amabuye, hari imbaraga nyinshi, ariko hari imbaraga z'Imana hejuru y'imbaraga ziri kurwanya. Hari imbaraga z'Imana hejuru y'ibigeragezo, hari imbaraga z'Imana. Uyu munsi wa none biravuga neza muri Yesaya. Iyo usomye Yesaya ibice cy'umurongo wa 27, haravuga ngo nuko umunsi umwe Yesaya arandika, aravuga ngo umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu kandi uzamarwa no gusigwa. Umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu kandi uzamarwa no gusigwa. Umva rero nkubwire, umutwaro ni iki? Sima, umufuka wa sima ni umutwaro. Amabuye ni umutwaro. Ibintu runaka, ibishyimbo ni umutwaro. Ushobora kwikora umucanga ni umutwaro. Umutwaro ni ikintu kirekire cyane. Hari n'ibitekerezo biba umutwaro. Ariko umva uko Yesaya yavuze, aravuga ngo umutwaro baguhekesheje uzakuva ku amarwa no gusigwa. Gusigwa bisobanura iki? Gusigwa, umuntu asigwa, umuntu arabanza akajya muri dushe agakaraba akoga. Iyo umaze koga, hanyuma haba kwisiga amavuta. Iyo umaze kwisiga amavuta, habaho kwambara. Iyo umaze kwambara, icyo gihe bigaragara ko bakeye. Ndayo nkubwire ngo rero biravuga ngo nuko umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu kandi uzamarwa no gusigwa. Ndagira ngo niba unyitegereza uvuge ngo amina cyane kubwa Kwizera Yesu TV. Umutwaro baguhekesheje, ugendana umutwaro, urushako rwaba umutwaro, fiyasaye yaba umutwaro, urarambagizwa hagashakwa abandi. Reka nkubwire, uyu munsi hari umuntu umunyitegereje kuri yicaro, wari ufite umutwaro w'urushako, ariko Yesu akugarutseho. Biravuga Yesaya 57:7, haravuga ngo mbaye nkuretse akanya gato nzongera kukugarukaho, nzagukoranya kandi nzaza ngufitiye imbabazi. Hari abantu Yesu agiriye imbabazi. Abantu ntibakugirira imbabazi, umugabo ntiyakugirira imbabazi, umugore ntiyakugirira imbabazi, abaturanyi ntibakugirira imbabazi, umukoresha ntiyagira imbabazi, ariko Yesu Kristo niwe munyambabazi wa mbere. Umva uko Yesaya yanditse. Yesaya abaza Uwiteka, aramubaza ngo ese Uwiteka kw'abanzi bambanye benshi,
Uwiteka abwira Yesaya aramubwira ngo bazakurwanya ariko ntibazagushobora. Yesaya 40:10 ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzakuramira nzagukomeza kandi nzajya gukomeresha ukuboko kwanjye kw'iburyo kukakanwa k'Uwiteka. Ariko ariko karivuze, hari iminwa y'abantu, hari iminwa y'inka, hari iminwa y'ingurube, hari iminwa y'ihene, hari iminwa y'abantu, hari iminwa y'ibiragi, ariko harakanwa, harakanwa, akanwa. Ndagira kubwira imbaraga z'akanwa, imbaraga z'akanwa biravuga ngo nuko ururimi rwo rwica kandi rwo rukiza. Imbaraga z'akanwa reka zigere ku buzima bwawe, imbaraga z'akanwa reka zikugeze Merita. Turi ku ijambo rivuga ngo uzagira Merita. Merita bisobanura igisubizo cyawe, Merita bisobanura ubutsinzi, Merita bisobanura kuva mu ruzi, kuva mu bibazo. Uruzi rusobanura ibigeragezo, ibibazo, ariko Imana ikura Pawulo nabo bari bari kumwe mu ruzi, mu ruzi bagira ku nkombe za Merita, baho babagirira neza idahoraho. Ndagira ngo Imana iguhe umuntu kugirira neza ihoraho. Hari neza abantu bakugirira ariko idahoraho, abantu umusore arakurambagije akubwira rimwe ariko akurambagiza bidafatika, bidashimitse. Ndagira ngo ugirirwe ineza ihoraho, akiri neza y'Imana. Hari neza y'abantu, hari neza y'abantu b'abantu, ariko hari n'ineza y'Imana. Kuri aha manywa rero ndagira ngo buri muntu wese wowe unyitegereza, uri mu mahanga, uri mu Rwanda, aho uri hose, mu Burayi hariho hose, ineza y'Imana reka ikugereho. Wari wihebye, wari wuhi wa umva, wari ugeze ahantu uvuga ngo ariko ibi bintu bishoboka bite? Ese birashoboka cyangwa ntibishoboka? Reka nguhe ngo birashoboka. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana byose birashoboka. Ariko reka ngutangarize kuri aya manywa, buri kigeragezo cyose unyuramo kiba kigusunikira mu bisubizo. Hirya kukijya hano hari ikigeragezo, ariko imbere hari igisubizo. Ndakwifuriza igisubizo cy'Imana, ndakwifuriza iterambere ry'Imana, ndakwifuriza kubaho neza. Imana ihagarana na Pawulo, baravuga ngo burya wa muntu n'umwicanyi, kiriya kintu reka turere kiramugirira nabi, idacurwa kibera iramugirira. Reka nkubwire inshuti yanjye, ibyakugiriye nabi byari byinshi, ibyakunanije byari byinshi, abakugambaniye bari benshi, abanzi bawe babaye benshi, ariko Imana ikuzaniye ijambo rivuga ngo humura, haracyari ibyiringiro. Nabwirije kuri radiyo imwe hano i Kigali, noneho hari umudamu w'umukire cyane ufite umuyobozi ukomeye, ufite umugabo w'umuyobozi, aranyumva yumvise, afata nimero zanjye za telefone, arangije arambagara ngo pastor ko wavuze ngo Yesu agira neza, ngo ntakinanira Yesu, pastor ko nabuze urubyaro ruzabyara, ndamubwira uzabyara. Arambwira pastor nzaza kukureba ku rusengero ryari, ndamubwira rwose ubu tuvugana mvuye kuri radio, ejo dufite amateraniro, uzaze ku rusengero i Bugesera uzahansanga. Hanyuma hari kima yavuganye nani, hari kimana uzasanga yavuganye nani, kandi nanjye hari icyo nzakubwira. Mudamu yatsa imodoka ya Vewiti araza azi Bugesera, ahageze aravuga ngo ndamureba, yaravuga ngo pastor, akajya ari kudupapuro akaduha abaprotokole, mumbwire pastor ndimo ndihuta. Ndangije ndavuga ngo nanjye ndimo ndihuta mu isi y'umwuka, nanjye hari ibyo Imana yambwiye, ntabwo nava ku gatuti ngo ngiye kwakira umuntu kuko ari umunyacyubahiro. Ntibishoboka, iby'Imana biribwa n'abarambije, abarambiwe batashye. Nyuma yaho umudamu dushoje amateraniro asanga muri ofisi, arambwira pastor ko avuze ngo Yesu atanga urubyaro ubu ko bankuyemo matrisi, inda yanjye yavuyemo matrisi kubera ko nari ngeze kure cyane, nyuma bakuramo matrisi, kandi umugabo twashakanye ntabwo abizi, uwo nashatse mbere niwe wari ubizi, uwo nashatse ubwa kabiri ntabwo yari abizi, uwa mbere twara divorce turatandukana, ariko umugabo wanjye wa kabiri ntabwo azi ko bankuyemo matrisi. Yewe twagiye mu bapfumu byaranze, twaragerageje biranga, nashatse urubyaro mu bapfumu byaranze. None pastor ko avuze ngo Yesu ashobora byose, Yesu yashobora byose guta, ndabwira rumva rero madamu nkubwire, igira piyesi. Arambwira yego igira piyesi, iyo ipini ivuyemo, iyo ipini ishaje ushobora kubona iyindi pine ya Vewiti. Arambwira iyindi pine ndayibona, iyo rotoroviseri imenetse ushobora kubona indi rotoroviseri. Arambwira ndayibona, buri piyesi yose y'imodoka yo nyishatse ndayibona pastor. Ndabwira rero madamu reka nkubwire, uko imodoka yawe ifite piyesi n'Imana ifite piyesi itanga urubyaro, zamura haleluya. Niba ubasha kubyara niba imodoka igira piyesi, n'Imana ifite piyesi y'urubyaro,
n'Imana ifite pièce ikiza sida, n'Imana ifite pièce y'urushako ruzima, washatse nabo ubwa mbere, ariko hari amahirwe ya kabiri, hari amahirwe ya kabiri Imana izanye, Imana ifite pièce, bwira mugenzi we ngo Imana ifite pièce, urusengero rwaranze, ariko hari pièce y'urusengero ruje, urushako rwa mbere rwaranze, hari pièce y'urushako rwa kabiri, reka nkubwire inshuti yanjye, kwiga byaranze, ariko hari pièce yo kwigije, akazi karanze karabuze, hari pièce y'akazi Imana izanye, niba imodoka igira pièce. Ndamugira madamu n'Imana ifite pièce. Arambira pastor bizashoboka ndamugira bizashoboka. Arangije maze kugubwira ngo Imana ifite pièce y'urubyaro. Ndamugira agenda wizere ndamusengera maze kumusengera. Aragenda hashize amezi ane. Arambira pastor ndamugira karame arambira pastor uzaburi ku rusengero ryari. Ndamugira giye buri gihe mbari ku rusengero arambira ro pastor hari cyo nifuza kuza kukubwira nifuza kuza kukubwira ku rusengero ndabwira ngo inumbwire n'ibindi nti atuzi yuko mazi gihe ngiye kumara amezi atatu ntajya mu mihango nteze kubera iki nteze ubundi mihango yaraza atumva nkubwire hari ibintu ntangiye kuva bizana iseseme atuzi ko ntangiye kugira iseseme pastor nteze nizaza amezi ati kera ati bajya kumuha matrice ntwite mbere ati iyo umubyeyi atwite iyo umudamu atwite agira ibintu bita iseseme atuzi ko ntangiye kugira iseseme ndabwira ngo uvaho nkubwire niba utangiye kugira iseseme uzaje kwa muganga ubabwira ariko ko ufite iseseme kandi nkaba naravuye matrice ikaba yari yaravuyemo icyakoze mbana n'umugabo byatewe n'iki umugore ajya kwa muganga ageze kwa muganga barambwira bati madamu rero uratwite utuvugana utwite inda y'amezi atatu zamura yasi icyubahiro nagira nkubwire ngo ibyo abantu bareba ntabwo ari iby'Imana ireba abantu bareba urupfu ariko Imana si urupfu abantu bareba ibidashoboka ariko Imana yacu irashoboye piyesi y'Imana Imana ifite piyesi y'abana umva rero nkubwire ibyabaye ageze kwa muganga ku bitaro bya gisirikare i Kanombe barambwira bati madamu utwite inda y'abana babiri umuhungu n'umukobwa ndagira ngo uyu munsi wa none Imana iguhinde z'abana mu izina rya Yesu akira gutwita ibitangaza akira gutwita ibisubizo haleluya umudamu birangiye umudamu atwite inda y'abana babiri hashize iminsi ndimo ndasoza bene data hashize iminsi arambira pastor umugabo wanjye arashaka ko tuzazana ku rusengero kandi yarambajije ngo mbese byagenze bite ko twagiye mu bapfumu bikanga none byageze bite ati namubwiye yuko ari umupasiteri wansengeye reka nkubwire mwene data Imana dukorera Imana irishoboye ni Imana yihagije ni Imana itavangitiranwa reka gufatafata hari igihe umuntu abura akazi agatangira gufatafata agatekereza mwene wako ari generali agatekereza mwene wako yaba minisitiri agatekereza mwene wako ari meya w'akarere agatekereza mwene wako akomeye mu kigo runaka ko akomeye muri ONG yamusabira akazi ariko reka nkubwire ifate kuri Yesu Yesu niwe ushobora byose Yesu ashoboye ibyo abandi badashobora ahari Yesu ibidashoboka birashoboka ahari Yesu ingumba zirabyara ahari Yesu umwuka w'Imana amanuka aho umwuka w'Imana yageze ibidashoboka birashoboka umudamu ngiye kubona aranga tumva pastor ndashaka kuzasa hanyuma hagati aho umudamu yari yambwiye ati pastor yewe ni imbona ntwite nsezeranye kuzagura ubutaka bunini bw'urusengero kandi ubwo butaka bunini bw'urusengero pastor buzatwara amafaranga angahe ndambwira numva rero mbere yuko iyo ugiye kugura piyesi y'imodoka urabanza ugakora bije y'amafaranga hanyuma ukavuga ngo piyesi nzayigura amafaranga na nawe banza ukore piyesi yo kugurira ubutaka Imana dore tuba mu rusengero dukodesha dore nta byuma tujya mu rusengero aravuga pastor nimbigura sintwite ndabwira numva rero nkubwire ngiye mpagaze mu mbaraga zo kwizera njye ndizeye imigani 23 umurongo waho wa 7 haravuga ngo uko umuntu atekereza mu mutima we ni kwari uko utekereza mu mutima ni kuri ifurije kugira merita umudamu nakubwiye mbere yaje kubyara abana babiri abyara umuhungu n'umukobwa Imana imuha piyese nkwifurije piyese y'Imana nkwifurije ubutsinzi bw'Imana reka Imana ikugeze kuri merita yawe yo kwakira ubyara mu izina rya Yesu Imana y'amahoro ibaha umugisha Pawulo igikuruka cya Kiyoka aracyica abantu bo muri ako gace baravuga ngo burya wa muntu twamwitaga umwicanyi twamwitaga udashobotse wa muntu burya ni umuntu w'Imana ni umukozi w'Imana reka abantu rero bagira uko bakubona bagira uko bagufata hari abagufasha uko bashaka ariko Imana ikumera umugisha mu izina rya Yesu
bifuriza umugisha w'Imana. Imana yakije Pawulo inzoka nawe gukiza ibibazo urimo. Imana yahaye umugore urubyaro, reka nawe guhe PS mu izina rya Yesu Kristo. Mwifurije amahoro y'Imana. Ibitwaro baguhekesheje yakuva ku mugongo, kandi amarwa no gusigwa, gusigwa ku mwuka wera. Mavuta y'Imana bane nawe. Imana ya Pawulo, Imana yarize Pawulo, Imana yahaye urubyaro, Imana yahaye urubyaro wa mudamu. Iyo niyo mwifurije. Uragira merita, akira kugira merita. Twari ku ijambo rivuga ngo abatakwifuriza kugera aho ushaka kugera uzahagera mu izina rya Yesu.